mateka yabaye kuri imwe mu makipe hano mu Rwanda ubwo EPR yerekezaga muri Tunisia icyo gihe hari iri bitego bi ayo mateka Simba nshaka no kuyumva kuko yari mabi cyane yari mabi ni nko wakwibutsa ni nkuko nubu bavuga ngo kuri ngo yinyimbo ngo yatereye ngo bitanu nibyo abari ikibazo gikomeye ayo mateka ntago tuba dushaka kuyumva ayo mateka ariko nyine ni wayo ariko na mateka tayi kurundi ruhande tayi sa mateka rimwe na rimwe ndabuka amateka tugomba kuyibuka kugira ngo ibyo bintu biracyampangayikije ishuwa Agosera harije arumwe. Se amacese Mahmoud Mosse bamuteye igitego mu rushundura ko ufata akawutereka. Agahita utereka aho ngaho imbere. Ajijisha. Agiye kujijisha. Ajya uratangiye. Fira wafasha mu rushundura. Eh. Ukubitamo kubera uburyo wihutaga. Wakubisemo uragaruka. Ugarutse Mahmoud Mosse barasimbukiye arabucakiye atangira kubwira ati mujye imbere iyo habaye gutsindwa byinshi buri muntu avuga ibyo ashaka hari n'ukuntu yageze kanone kuko ntiwabikwepa iyo mu izamu hagezemo ibitego bitandatu bikarenga bikagira birindwi hari abaza bakavuga ngo hagiyemo ngo bitanu ngo birango ngo byari kuba cumi na bine hari avuga ngo hagiyemo urumva buri muntu avuga ibyo ashaka ngo Mahmoud Mosse ngo yageze Kanombe ukubera ikimwaro mwakajya dundabara mwakayidunda ngo bamubaje aravuga ngo twakinye basket ngo bakinye basket bakinye basket ibitego birindwi byari byinshi ariko cya gihe hari byari bikiri bibisi tayi kuko cya gihe nibwo u Rwanda rwari ruvuye mu marorerwa abakinnyi batarajya ku rwego nyararwo ariko byari bikomeye byari bigoye cya gihe kipe ngo yabakijeho umuriro none se bavuze ubuhamya hano bw'umwe mu bakinnyi umuriro wabatseho bageze aho ngo bakora inama abadefenseri n'umuzamu bati ikipe kugira ngo iduhe amahoro reka tuyihe igitego nikishaka n'ubundi igitego cya mbere sinase batsinze nibyo navugaga umuntu avuga ibyo ashaka ariko nta kibazo ibya nyuma muzabibaze ntuze muzabibaze za mareke kuko yaraje hano kubera ubusungu kabisa kubera ubusungu mu mvura ukavura keza kubera hasira kada akavura kari kubera hasira za EPR akavura kari kateguye ati uyu mwarabu yaratugize gutya reka natwe dukore mu ngata bayicanzeho ikintu bita umupira bayitera bine akavura ntago kari gasanzwe yanta magori mayine kari umuntu bita akavura kari kateguye yakwigendera Jean Marie nawe ugiye gutangira kuzana nguvu za kishirika yari maestro kabisa yatera rikomeye ariko tayi Zamareki yari ikomeye cyane nyine nake umwarabu yarabyishyuye Zamareki niwe wishyuye ibyo byabayiriye niwe babambye niwe babambye niwe warugendeyemo ngira ngo ariko amavubi yigeze urabona amavubi ajya muri kane kare hari igihugu bagiyemo barya ibitego cumi na bitatu batangaza ibitego niba ari bitanu niba ari bingahe nabibwiwe n'abakinnyi bari bariyo bagiye gukinana ni Olympique Marseille niye bakinnye mu Faransa ari ikipe mu Faransa bakinnye ibakubita ibitego cumi na bitatu babwira abanyamakuru bari bariyo bati nyaboneka mutangaze mbarwa sibwo bwa mbere rero ekipe yo mu Rwanda yabiriye umuba w'ibitego niyo mpamvu rero ekipe EPR uyu munsi abenshi muri bo ntabwo bazibagirwa iyi tariki nibwo Esperance de Tunis yayikoreye ibibi cyane ubwo nibyo Fifiesta yagiye akusanya ino tariki sinaho se Bugesera yatsindaga reyo bakarwana ya sakiye akamara oya cya gihe Bugesera ejo bundi ingumi za ari gikata na Olivier Karekezi nibyo se sinabyibukaga ya nkonje ya Karekezi kuri ari gikata ariko iyo babareka nkareba washobora nde ari nawe ko ari ingigara ariko Olivier ari kumwica ari muramuzi cyane muramwakiranye abagabo bagufi araruzi Olivier ntiwavuze ko arwanisha umitwe harya iki gihe maso yabaga muri muyihe muri polisi maso yari ari muri polisi se yari muri polisi akubitwa vuvuzera ngo hari kuri iyi tariki
akubitwa vuvuze ariko yari muri Bugesera. Muri Bugesera. Niwe wari wungirije ari kare. Niwe. Niwe batikuye cyavuze ramugo. Bigeze kumwakira we nari barabivuga nibyo. Uravuga iyi tarikese. Ngo iyi tarike tayifanyira yemo. Iyi tarike nyine yo igiye karekeza rwano nari. Eh maso yara. Ah mukubise ikintu bitavuga. Maso yara. Umufana yamure kureva vuvuze mu mugo. Maso yara. Mu Rwanda wabaye nirebera nti rwose nari imbere yawo. Kukivuga cya kera cya Bugesera stade itaranubakwa umukinnyi wa Bugesera urumva Bugesera yari yatsinze kimwe ku busa umukinnyi wa Bugesera ntibuka neza ngira ngo ni uwacu yaravunitse kwa kundi nyine ubutinze iminota aryama mu kibuga bashaka kumuterura ari yaje aje kubabuza gusunika umukinnyi uko biboneye karakeze n'abaraje Rutayifa umuntu bita maso burya ushobora kuba yankoni yavuvuzerera musizemo inkovu iravuvuzerera kabisa umuntu anyereje ubutumwa ati burya yavuvuzerera yabahembi cyane yari vuvuzerera y'umwubikano imwe vuvuzerera ku rwego rukomeye cyane iri hatari cyane nange iriya narayitinye cyane karenzi no hatubwiraga uburyo Karekezi yabwiye umuntu ati faguruka wiryamaho. Abasore yavuze amashati. Na muri icyo bita konongo kweri. Kubera ko ari murefu. Nkora intanje. Ara batangiye kwitakuma. Aramurusha ni imbaraga urabona. Ahanya gasa. Ari umusore ni muremure afite imbaraga arazimurusha. Ubwo urumva bahurira yuko yajya mukubita mu gihori hori. Ntabyo byahura. Ariko tayi ko gikata yuzuye wa mugane wa kare. Ariko meze uti. Hari gikata kwa yuzuye. Bose ko mbazi uko mambo ya kina Orimani umuntu amuzi kari hatarira. Ingumiye isenyura inzu. Fisi ni mu bicyonzi cyonzi kwa kubitana imitwe pe. Kicwa yake. Buriya Olivier. Niba uzikondo. Olivier mwahuri hano muri babiri muri kwe. Umutwe arawumena. Umutwe arawumena. Nu, Iyo wabaga rwose ukomoka iriya za cyangugu iyo kipe niyo wabagurimo. Ashobora kuba ari wakinyemo Simba ejo bundi. Simba cyangugu ni ejo bundi. Ni ejo bundi Simba ni ejo bundi. Iyo niyo kera iyo kipe bayitaga gukira. Ubwo nta nubwo ari espoir. Ah yabaga inaha ariko ari abantu bakomoka icyangugu. Ariko ibe inaha mu mugi. Abantu baze kwitwibutsa ni iyi. Ntabwo ari lokarume se base? Reka lokarume yejo bundi. Rukorume doji kondo ni shobundi. Kuvuga ubwo mbere y'intambara. Rukorume doji kondo ni ya nyuma shobundi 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 shobundi. Ubwo abantu baraza kwitwa